Mwaramutse neza, reka mbifurize amahoro y'Imana. Muri iki gitondo ngiye kubereka akantu wakwikorera wowe ubwawe, uri mu rugo cyane cyane mu gihe cya weekend cyangwa se wagize akandi karuhuko, nta kazi kenshi ufite, hari akabogisi wakwikorera ukabikamo utuntu dutandukanye, yaba amasogisi, donc utuntu akenshi umuntu ajya ashaka akabura kandi adushaka byihutirwa. Hari akabogisi rero wakwifashisha, wakwikorera ubwawe mu rugo kandi bikaza gutungana. Ibikoresho uri bwifashishe rero harimo tuno duti wagenda ukatugura muri Tedemiri turahaba, hari n'agakarito. Aka ni agakarito naciye kabiri. Agakarito naciye kabiri ndagakata neza. Ikindi wakwifashisha ni glugani ndetse irimo na kore yayo. Murabona ko kore yatangiye gukora, yatangiye kuza. Rero ntabwo bikomeye, gusa wifashisha urudodo. Urudodo naruboshye nkoresheje iyi koroshi y'agati. Murabona ukuntu nijye wayikoreye, ariko irakora n'izindi bikoresho. Icyo washaka kubaho cyose wagikora, nubwo ikoze mu gati. N'andi makoroshi ugenda ukagura, ariko ntabwo ari necessaire. Ufite iyo ushaka cyane, ushaka kwikoresha ibindi bintu, ariko njyewe aka gati nari mfite, ndakabaza neza nikorera koroshi kandi icyo nifuzaga kugakoresha cyaroroshye. Kurikira nawe ubwawe aka kantu uzakikorera, ntabwo ari ibintu byinshi. Ndabashimira murakoze. Icyo gikorwa cyacu kigeze ku musozo. Murabona ko havuyemo akabogisi keza cyane, kandi ntabwo karuhije kugakora nawe ubwawe ukikorera. Uramutse ufite urudodo, ufite n'agakarito wagakora. Hari n'ubundi buryo bakora mo imbere, bagashyiramo akantu gatwikira hano, ku buryo ushobora kubona harimo umwenda gasa neza cyane. Impamvu nahise mbikora ni ukugira ngo mbereke koko hari igikarito nyagikarito, nta kindi kintu umuntu yakoresheje, ari igikarito gisanzwe nitwa tuntu naberetse. Rero namwe ndakabakundishije, nawe bishatse mwagakora mukabikamo utuntu twanyu, amasogisi, amabike, amavuta n'ibintu byinshi washyiramo. Ariko njyewe hano imbere nzashyiramo, niba
ugatike ku buryo uzabona ari akantu gasa neza cyane. Murakoze rero, wenda nabereka icyo urabona ushyizemo amavuta ukayashyiramo, ushobora gushyiramo utuntu ubona ari utuntu tw'ibanze dushaka kutumenyera, dushaka kutugira gute, wadushyiramo kandi byakunda, byose byakunda. Nayo ngaya washyiramo wabikora gutya, ushobora kubanzamo kano ukagira, urabona ko byaba ari ibintu biri ahantu hatuje, hari sekirite, ahantu uza ugahita ubona amavuta yawe ushaka kwisiga cyangwa ikindi kintu cyose cy'ibanze. Hari ushobora kuzinga amasogisi ukayashyiramo, ni ibintu bitagoranye, ni ibintu byiza cyane, ni akantu keza cyane, kandi ni akantu ushobora gukora wiyicariye uruhuka, wikendi yawe ntigapfa ubusa nk'akantu ukoze keza nk'aka. Ndabashimiye, murakoze cyane.